yagerageje kuri ya champion muri Tanzania agaciro kayo kuri katigeze kuri visibility yayo n'uburyo warugerageje uburyo umusampe nawe yerekanwa champion nabo irerekanwa icyambere muri uko gucuruza harimo no kuba irebwa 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 ikundwa kandi byorohera buri wese ariko nubwo irebwa gaho ibintu byinshi barabikemuye bavuye ku rwego ruvuga ngo championa ngo match yahagaze mu buryo budasobanutse ngo ikipe ngo yasabye kwitazakina urwego rwa Lorenzo reka reka bodi ya ligi niyo yicara kavuga ngo turabone iyi match yasubika ishobora gusubika kubera impamvu zinivuga mbere y'ukwezi ikipe nationale bakabivuga mbere mbere y'ukwezi niyo babitangaza no kuvuga ngo Ferwafa ubu ikeneye kudutangariza ngo hari match match yarwuza gasogi na Apel ntizaba match yarwuza Apel niba namukura sinibuka hari match eshatu Apel tazakina kubera ko izaba irimo gukina na Berkan umukino ubanza no kwishyura nibyo kabisa ni Ferwafa rigomba kubivuga kare izi match eshatu kubera amatariki yagongana na Apel kwitegura imikino ya Berkan ntizizaba ntabwo ari kuvuga ngo journée kangahe yageze Apel ntibukine oya Tanzania urwego bagezeho batangaza mbere icyumweru ntiteguriye iyo match kwizaba icyo nari mvuze ababizi baze kudusobanurira yewe mu kureba kwanjye nta buhanga mfite muri ibi bintu ariko ndabona ko Star Times isa nk'iyitoraguriye shampiyona y'u Rwanda ku busa mu mugongo wa Arabie nibyo Arabie yahawe kwerekana shampiyona y'u Rwanda ku buntu ifasha abanyarwanda bayibone mu gihe hari Ferwafa iteganya igishakisha umuterankunga yego none Arabie nayo ifasha ya shampiyona igiye kwibyaza umusaruro igeze kwibyaza umusaruro kuri Star Times Tanzania kuri Ferwafa ko ejo twabuze match kuri Arabie urumva niba uyu munsi uvuga uti iri kuri DSTV Arabie uri ahari hose ufite DSTV ugomba kuyireba Rwanda TV ni nacyo kintu wenda na Ferwafa ushaka babanza abantu bayirebe cyane ntihaze umuterankunga barayikunze none uyu munsi niba Ferwafa icyo yatagetinga kitagiye hari niba utazayibona kuri dekoderi ya DSTV ntuyibone kuri dekoderi ya kanari ntuyibone kuri dekoderi ya Azam izo zose nazifite na Star Times erega na Star Times ishashwe Rwanda TV niwayibona ni mpaka wishyuye si ubucuruzi se yego nkuko Azam byari bimeze wagomba kuyibona ariko waguze dekoderi ya Azam wishyuye none uyu munsi ko shampiyona yacu iri mu bucuruzi kandi Ferwafa nta muterankunga mushya yatweretse murimo kunyumva niba Star Times itanga miliyari zingahe cumi n'imwe z'amagande ko mwumva kuri shampiyona ya Uganda ubanza ari miliyoni enye z'amadolari buri sezo uyu munsi y'u Rwanda ntizerekana ku buntu kandi Uganda atanga miliyoni enye buri sezo z'amadolari niba ntibeshye abishinzwe babimbwira ko nge ndabona ko Star uyu munsi abantu barimo kugura dekoderi za Star Times cyihara rwose mbona bazihara barimo bazirwanya ubundi amasezerano ya shampiyona y'u Rwanda kazu amasezerano kabiri ntuzareba pe na Rayo udafite utayifite Star Times pero gafite ibyungukiramo ni igihe cy'amakipe arungukira iki ubundi basinya kontra na Arabie ikintu bavuganye kazungu bavuganye ko bagiye kuyerekana ku buntu ariko mu gihe cyose azaboneka umufatanyabikorwa uje kwamamaza muri shampiyona kuri match runaka muri shampiyona hari percentage Ferwafa izagihabwa na Arabie hari percentage bazajya bagabana ahubwo ikibazo gihari ni kinyiki ko Star Times yiyongereyemo izi percentage baraza kuzigabana gute hari pourcentage gabana se oya na kugabana Star Times kene kuganira na Ferwafa wihunga Ferwafa ngunyira muri Arabie Star Times kene nuko yavuganya nuko yavuganya na Federation y'Ubugande yego tuzajya tubaha muri sezon niba uzerekana kuko niba Ugande berekana shampiyona banyuze mu yindi televiziyo yawe ibyo birakureba wowe niba uzanyura muri Arabie kwerekana shampiyona y'u Rwanda ariko mbere ya byose duha yacu nangahe buri sezo naya icyo ntabwo uzerekana shampiyona y'u Rwanda mu mugongo wa Arabie kazu dore ikibazo muri kontra dore ko federasiyo mutavuganye kazu dore ko federasiyo umugabo akeneye kutubwiramo Olivier none se uyu munsi niba umunyarwanda atorahewe kubona shampiyona reka mbivuge neza nibyo ejo narayibuze mfite dekoderi eshatu mu rugo nabuze shampiyona nyoberwa ibyo aribyo kazungu ubukwe bwo ku munsi w'ejo imirabyo undi munyarwanda ni ko yayibuze nabwiye sadamu ni kuki Arabie ejo match bayisuzuguye ntibayerekane bari bari sadamu ati yari namugaragu barugeza kuko nayibuze nibwo asobanuriye ati ubu ntikiboneka byoroshye keretse wishyuye kuri Star Times none si ibintu izo mpinduka abanyamakuru batazi nabwo kwishyura izo mpinduka Ferwafa kontra se nabwo yaje bundi basinya kusinya twabonye rwanda yaguye kazu n'abantu bafaguye sadam tandukanya gusinya imikorano ya Star Times na Arabie itandukanye na shampiyona n'icyo cyari abantu baguye rero Ferwafa wowe wisinya
utagetinga championa igicuruzwa cy'abandi dore ikintu Ferwana nyina ari ukuntu Ferwana akazi kose kose Saddam championa ni yarabiye championa ni igicuruzwa cy'abandi yego niba ayo masezerano yaba atagetinga championa y'u Rwanda barahombye dore ikintu championa y'u Rwanda ni igicuruzwa cy'ariye sometimes yakoze mu ntungu ntungu Ferwafa haye uburenganzira igitangazamakuru cy'igihugu kwishakira abakiriya abakiriya ni abamamaza bisanzwe ni nk'uko koje banke umva ni nk'uko koje banke zavuga ngo ndatanga amafaranga muri championa y'u Rwanda muri ubu buryo nibwo nibyo bazagabana tandukanye yerekana none se Ferwafa niyo kwivugana na Star Times Ferwafa niyo kwivugana ntabwo Star Times ari nyuro kuri Arabia ibyo bazagabana nibwo rugero nanze urumva Star Times yarabikoze Saddam nitabanje kureba amakuruza ari muri kontra abacuruzi kontra y'ubuntu y'ubuntu ntabwo ibaho y'ubuntu nubwo ngo umwanya wose bizasenywa umwanya wose bizasenywa nge niko mbyumva na kontra y'ubuntu ibaho bavuye kuri free to air nta muntu uzongera kuyibona kuri kanari nta muntu ushaka kuzongera kuyibona kuri DSTV ntushaka kuzongera kuyibona nukwishyura ukagura kuri Star Times ukagura kuri Star Times hanyuma ukabona kureba izo match icyo nimo navuga niki RBA yagiye kwishakira isoko muri Star Times barumvikana Star Times irabwiye ati twe twafunguye chano y'imikino gusa Yicano imikino ya yifunguye. Ni RBA yifunguye ishira kuri Star Times. Voilà. No no, Star Times urukubuza kwayo, uretse wumve. Star Times gutuza amadecoderi. Iravuga iti. Niyo visibility. Iravuga iti nuko muyiza. Tugabana percentage zinizi. RBA nayo izaje igenera Ferwafa percentage zayo zirani nungu nungu. Warambira ngo Olivier Nizeyimana wagenda n'umuntu parajya gukansoringa contract gute. Star Times ya RBA yaguha percentage kandi warayihereye ubuntu champion. Yee. Urumva RBA si yabihombera iki? Eh. Niba warayihereye ibintu by'ubuntu. Urumva yagwa percentage zo kugira gute ntabwo ihomba nibyo nanye nemera yagwa percentage nanye nicyo nemera ntabwo ihomba warayihaye kubuntu ubwo nundi nkuko vanga ngo nanduye wende telefone mu muhanda ubwo terekanye gurisha nese wajya gwa percentage nyayo wayitaye Star Times na abanyamugikazungu baranyemeje ari tarya muri Ferwafa ubundi hari utarya champion y'u Rwanda niyo kwiteragurira gusa eh vango champion y'u Rwanda yari fite azamu atanga miliyoni 500 buri sezo zishobora kwiyongera n'uyu munsi bagarutse ntabwo batangaye ngo bishoboke cyo cyose bayongera None bigezaho uyu munsi ibi y'ubuntu kubuntu kazo kuburyo nundi nawe aza kabyungukiramo cyane ako kanya ko dukeneye kuba hari ikintu twagwiye na Ferwafa arashyize kumugaraga twasinya amasezerano kuko babishyize ahagaragara Uganda miliyari 10 ni miliyoni miliyari enye miliyari enye z'amanyarwanda batanga Uganda buri sezo uziko bo banze yazamu barayirukana y'Uganda ko azamu yabaga makeya Star Times zana menshi birukana basezerera azamu bafata Star Times none si uyu munsi aho kuvugana na Ferwafa ubwo tugiye nzabahaya noneho nkorane na televiziyo y'igihugu none uyu munsi Star Times arimo kunyura muri televiziyo y'igihugu ko mu masezerano niba mubyibuka neza twabonye Ruturu n'umugabo muri Star Times n'umugabo muri Star Times hari umuntu muri Ferwafa hari ibintu wabonye bavuga ngo umupira w'amaguru wo mu Rwanda n'ubufatanye bwabo busanzwe umupira mu Rwanda si Arabia n'ibishoboka bishe muri ubwo bufatanye dore ukuntu bihagaze kazo champion barayirangura Arabia iri kwamamaza televiziyo yayo nshya yitwa Magic bo bafashe iriya televiziyo baragenda bayitereka muri Star Times ntabwo ari Star Time yagiye have byihorera wabyumvishije ni ya Arabia ariko muri iyo televiziyo uburenganzira bari ya Ferwafa kazu muri iyo shene umva icyo nemera ngo nako ni Star Times ni yakerekanye champion no no nakibazo ntibishoboka kubera ko Ferwafa iyo tuzi twabwe kubera ko Ferwafa yakoze kontra n'abikazu iragwamo kazu ngumva ko n'ibintu meze nigomba kubigendera niba ari shene oya niba ari shene bazanye nshya kandi twarebaga kuri free to air kuri Rwanda TV niyo shene bagire free to air turebe reka dushaka jire karangwa ntabwo bagira free to air kuko bazagurisha jire karangwa asaba kwitaba ari mu mwiherero umunyamategeko arimo kurya inkoko arashobora gusohoka arimo kuzivovora arashobora gusohoka tukavugana nawe kuko ni ibintu azi arimo kuvovora inkoko tukeneye kumenya ngo jire afite ubwatsi ntabwo uri hotel uyu munsi ntabwo yarambiriza ku meze gutya amatako yihe inkoko arimo aragira gutya aravovora ubona ati uyu munsi championa igezaho mwahaye umugisha Star Times kuyerekana ubwo twagendaga tuvuga uburyo shampiyona yacu ejo babuze kazu wivuga ngo ejo
ongeraho ko uyu munsi match ikomeye turi bugaruke police na Kiyovu ntabwo abantu bari buyurebe umuntu udafite start time akishyura ubwo uratereka kuri radio DC kugira ngo uzuko yigira gusa nungu nunga yogeza nicyo gisubizo cyo umva Saddam cyavuga so kugira start time zigusa nuko wawishyuye ubwatsi nuko wawishyuye ngo ubone match nibyo kabisa so kugira abone umesanzwe Saddam dusobanuri uya na abonema eh ura abonema uvuga ngo iracano bayense muri muri ntuzo zanzaza nubwo Rwanda TV iba kuri Star Times ibaho kuri Free TV yego ushobora no kwireba ntabwo icyo ndakemera rwose no iri ya chaîne ya Magic Sport kugira ngo uye ije kuri ntuzo yawe ije kuri decoder yawe urishyura nyine ugura abonema urugura abonema eh vwana nibyo ikibazo kiragaruka nabe ikibazo hano kigaruka niwe umunyarwanda yarazi ko champion cha kuri Rwanda TV Rwanda Television yego kuri Free TV uyu munsi uramwimuye champion arabizi ko ari ubuntu kuyireba uramwimuye umujyanye agomba kwishyura nyamara ya makipe tureba turi gusaba kuva ku masitade ajya gukinira Rwantambi nta kintu ari bubone n'ijana nta cyo yinjiza nase urumva atari imyuka kuko Azam TV amafaranga atanga yari amakipe amafaranga ajya mu makipe yego uyu munsi nta n'ijana amakipe abona kandi champion yo maboko ya Star Times ikibazo ni cyo kiri ndiye ubuntu kazu ntabwo ikira champion kure ubuntu impamvu champion icuruza nabyemeye harabanyamuryango hari iyo ferwa fa bose ni kimwe ayo masezerano asinya abanyamuryango baba babizi barabimenyeshwa kazu icya kabiri nuko baturaheje niba utabikunze kuki utabyanga nuko baturaheje buriya bakipe maze gukunda maze kwideklara ngewe nemeye buriya nakuri ingofero ubundi umukunzi wayo ari atatu Marine Etenseri na Rutsiro kwideklara mukavuga ngo match irabera hano nitabera hano twe turava muri champion nibo banyamuryango kazubidekare ba mbere baba nibo bwa mbere ariko nyina match barazisubitse kuri bo bataze forfait ntakintu nakimwe ni bukore barasaba gutanga babaza ndabyemera ariko noneho wowe niba uri umunyamuryango nka PL Football Club Rayon Sport nayo makipe atandukanye ni gute mwemera ko izo match zanyu zinyura ku muntu udashaka kuba hano amafaranga ya restaurant abanyamuryango bakomeza bashakira icyo ni ikindi cyakabi Ferwafa ntigira abantu bazi gukora kontra ngo bagire amakoroze bakiramo agoranye kazungu ntabwo yabura umunsi wose ko naba mwumva niba mubwire ngo turi mu kintu arimo kuvovora oya si yagize arimo aravovora meza oya mu muri Ferwafa se niba twumva niba mubwire bati ukeneye gusobanura iki kibazo Jire ni wewe msimu mahugu muntuza mumwirero Karangwa Jire urumva biri bushoboka ahubwo ashaka wa wundi musigire musigira ariko se mundi ko ari mushyashya aratubwira iki arabiza ubundi iraguha wa murenganyije iraguha David yashimuye ibaruwa yashimishije abantu benshi akoze iraguha arimo arakora icyo bita maja kirese gushaka rais mwenye ho rais Olivier Mr President ashaka kukwitaba kafu gutise kafu ntabwo yakwitaba ubu bari kuvovora kazungu bari muri hotel niwe umutwe wa firwa kuko niwe ni nawe bireba ahubwo byose divine agerageze Mwenye ngereza. Kafuna shaku kuitaba. Hibibo. Yimu doondoshe kazu. Onea. Koko. Kafu. Ayana makuru maisha. Maembi mteguje kazu. Ukona kuge kwa mavubaza ya wayanyuma. Kafuni ya kuitaba. Ahubwo ibaze ngo niba jira ta kuitabije. Kafu bya shoboka. Jira shoboka kwenda muri bizindi. Kafu kuri telefone ni bishoboka. Niba titaba bose nta kibazo. Ariko abanyarwanda bamenye ngo champion yabo. Bishizwe kukiranguza bamenye uko byagenze. Kukejo telefone yange yashizeho umuriro wambaza ese match iri gucaye match iri gucaye hari n'umunyamahanga wari muri stade w'umunyakenya arambaza ati ese wandebe wanyeretse ikintu abantu bari ba match online ndahiga higa sufu habimana kamotela kamengele na urimo kuvovora inkokora cyangwa arimo araseka warya saa 5 wowe wewe urabona wafata lunch saa 5 wanta ko uzankurira ibara lunch iribwa saa 7 mu mahugurwa ntagiribwa saa 5 wowe warya saa 5 iryo funguro wari uzi faranga rigiye kurirwa hariya eh barahavara uko byibura nka miliyoni bayifininge n'umwe miliyoni mwese ya bose hafi ya bose ya ubwo abayo ni make ndikubwira miliyoni ku munsi eh kila kitu ariko tugafite ubwatsi n'ese namenye ko bije amavubi yongereho miliyoni 300,385 ziyongereho divina vugana n'umuntu bita kafi cyo nkubwiye cyuko amavubi yabaye hanyuma ni nako kafa adashaka kukwitaba ibintu ko mbona bitazoroha ubwo rero twavugaga kuri yo championa abakunze umupira w'amaguru nyaboneka igisubizo ni kimwe n'ukugura amatike mukerekeza ku bibuga cyangwa cyangwa amaradio yanyu mutereke kuri radio DC Jonas Gerard Mukude nungu ndabakubita match uvuze de araba atubwira match ya Police na Kiyovu Sport burugira binyanyagira ese ni nutari ni hari ingingo Obed CIP arashishimura ibarwa mu gitondo cyangwa munyengabe umari ni ushishi muri barwa
Ibarwa iki? Regani ya match twahise Tottenham na match ya Tottenham na Manchester. Ore nantuza. Nanuno. Ukubitwa shora kuraragiye. Umutoza? Wasobanura iki? Omar we hakanye ko ibyo gutsindwa bitarimo. Ntabwo bishaka. Ukora adashaka kubyumva. Nira ko adashaka kumva umutoza. Yarabatu wa police arabiteganya. Kwaje twari twabatumiye hano nubwo nabonye turaje twinshira mu makipe yabo ntabwo bihagaze neza yose. Turaje tujyemo. Ntabwo bihagaze neza. Abakunzi bacu hari ababinubira. Ibyo batumirwa kobera ko batabimenyereye. Gahunda zarahinduka. Ariko turi mu murongo w'amategeko cyane cyane abize itangazamakuru muri kaminuza nkuru y'Ibutare. Kumva ikiganiro kigomba kuba gifite umutumirwa. Kiri balancedi. Gifite amajwi. Kanya rwose urasho byumve. Ubwo rero ni uburyo abantu batamenyereye ko bagomba kwihanganira. Sibyo kandi internet yawe nabona ndabona ifite ibibazo mu kude. Internet yo uyu munsi mbona urimo kungusha muri surface ya mu kude cyangwa ya divine. Internet nayo yacu ya rusange. Eyo. Ni ibibazo ariko rusange. Ubwo rero mbo ni kupanda ni kushuka, kupanda kushuka. Ibijyanye n'abatumirwa b'imikino itandukanye ariko nta pressure. Muzajya mu mvano. Ibyo uvuga n'ukuri kazo nk'ubu ngubu. Ugomba kumenya nuko forma y'ikiganiro yahindutse. Oya nibi nadukundira. Nk'ubu rugero kazo. Ayo makipe y'abafana za Rayon Sports za APR. Nuko kujya tubaha rugari kabisa bakabasha kutubwira uko bihagaze kazo. Siporo si mwiza. Twanatangiranye na telefoni minota 30. Cyane bamaze kumva uko abafana icyo bavuga. Divine Kafu yakwitabye? Nta gitutu kiriho. Kafu yakwitabye. Agerageze naboneka turaza kuba tubimenya ariko igihe ari nuko shampiyona nyine kuyibona hari ubutumwa kare umuntu yatanze hano. Ni ikintu gitunguranye mbere ya byose. Kuko birababaje. Wombonye na mugabo bavuga ngo barimo kwamamaza televiziyo ibyo se bihuriye. Ntako reka. Banza umenyesha abantu hari ikintu gitunguranye kibaye. Abantu bamenyeye kubona ariko shampiyona. Wigeze ubona TV za uyu munsi biratunguranye abantu babuze shampiyona. Kandi ntiwanabibateguje, ntiwanabibabwiye. Niyo mpamvu ukeneye kumenya Ferwafa. Bizaba bamamariza ku shampiyona. Oya, kazure ka tunabyoroshye vuga ngo kugira ngo ushe n'ishya ngo. Kazure ka tunabyoroshye vuga ngo uriye na shampiyona. Shampiyona se nishiga uheraho wamamaza. Kazure biroroshye vuga ngo shampiyona. Si ngombwa wenda ko abanyarwanda bari barumva uwo mutego uhari. Oya, cyangwa se bikorera business ariko ikibazo ni kimwe. Impamvu turimo kuvugira abanyarwanda nuko uyu munsi tike ya make ni 600,000 nizo munyenge kazure.